ntavuga izina wenda kubwo umutekano we akorera Mateus utagira izuru beshi baramuzi diri ya zuru nigiye wariciye ndikuraho ndarihekenya nkuraho ndacira twari dupfuye iki twari dupfuye note ya nyiraneza ahetse rubaduka nyitore ku muteremuko umuhungu ashake kuyintwa ayintwaye mba ndasimbutse mukubise tsuki abaratatse yandushaga imbaraga baramfashe abaranira nkubita hasi ankubise ngumesha tu ndazamuka izurumba ndafashe ndankura amva hejuru yirukanka ndamwirukankana nihagarara n'irisigaye ndikureho shimi imana ahantu yadukuye hari habi mu butayu budatuwe ahari hegereye urupfu zaburi 3:6 mwiriwe neza mwiriwe ya abakunzi rero bo mu Bavu TV online nkuko bisanzwe dusanzwe tubategurira abashitsi batandukanye batutse hirya no hino ubu ngo turi mu karere ka Huye ni mu cyahoze ari ari akarere ka ni intara ya Butare bikiri intara yari intara ya Butare turi ni mu karere ka Huye yego turi kuganira rero nandi ni Ndahimana Janvier uvuga butumwa Imani hamagaye mukuye kure Janvier noneho rero uri umuvuga butumwa ariko bura ntago wavutse uri umuvuga butumwa nta nubwo wavutse ukijijwe ibyo tubyemeranye uko bimeze ndagira ngo rero duhe ubuhamya njyewe nabyirutse afite dayimoni y'uruzerero narakana gato ntangira kunanira ababyeyi banyohereza ku ishuri ishuri rirananira ngani y'umuhanda ntacyo mbuze mu rugo nihindura ishyano ngerageza kwiga amakarate mvuga nuko biri kose niga karate ibipfusi bizambeshaho turakina karate twakiniye muri zari rubona twari tuhaturiye dutera igipfusi mbona setire ntwari ndavuga nubwo menye karate izi karate zizantunga niba iwacu rero shaka ku buryo njya muri Kigali birananira mbatsa amafaranga barayanyima nari mfite mukuru wanjye w'umusirikare ubaba mu Mutara ndavuga nti reka mpibe imbunda yari yayizanye mu rugo ngiye kuyihisha niba hari uko bampaye amafaranga imbunda ndayifata asohotse ninjira mu cyumba bari bamuhaye ngo aryamemo fata ya mbunda ndakireba ndavuye se ndakikorera mu ku mutwe nibambona barankubita nkiza akabwana kaneye mu rugo shaka umufuka ngishyiramo nkikubita ibitugu ndengurwo ndagenda nkihisha mu rubingo nkishe mu rubingo ngarutse sanga imbunda yabaye imbunda bakabaza mukuru wanjye akabaza abantu ati ndayibuze ndayibuze nese nyinyubuze mukuru wanjye agatinya kuyivuga kugira ngo batamumerera nabi ko yibwe imbunda ku bwa burembe mbonye noneho garafurere amerewe nabi manika gatoki ndabwira nti imbunda nige wayitwaye nzahiri ndayibaha ruko mu mpaye amafaranga tujya mu biciro barambwira ati ukeneye angahe ndabwira nti nkeneye 50,000 bama 20 ndayanga barayaterateranya barayama ariko bafite imibare yuko ninyibaha bahita bamfata bakayanyambura bakanankubita nanjye shyira mu bwenge menya ko bagambiriye kungirira nabimaze kuyibaha ndabwira nti nimujye imbere kuko nari nzi kwiruka mu bantu bazi kwiruka nari ndimo kuko yo nakoraga mu bworo bw'ikirenge nibye nk'inkoko abanjyaga inyuma ntibakeye bo ndavuga nti rero nimujye imbere yanjye metero nka 200 imbere kahiri nari mfite gahunda yuko nibayishikira mpita nirukanka cyane nkahita njya gutega nkajya muri Kigali njyayo ngezeyo nyiberetse babonye imbunda yabo barayifata nanjye nkomeza ibyanjye amafaranga nari nayashikiriye njya mu muhanda ku hariya muri zari rubona ndatega ninjira mu mujyi wa Kigali hari saa 12 ndabyibuka na 45 nibwo ninjiye mu mujyi wa Kigali ngeze mu mujyi wa Kigali muri Feruje nkabona amatara yaka nibwo bwa mbere nari mpageze ndavuga ntuyu n'umujyi nakwambi menya ari ijuru ngezemo ngera mu mujyi mburaho kuba ntaho nari mfite nta muntu wari unjyanye muri Kigali mu masaa 5 z'ijoro ringereyeho mbona umwana tuno bitutuma ibobo twutumarine mbona akabatuje karito kinjiye munsi iteme umutima urangura ati kurikira uriya mujyama mba ndamukurikiye seseyemo umuhungu umugezeho nta kindi yangu yahise nkubita ingumesha tumufiririzo papa yungikanye none azinkubise umutima urangira urangura ati iki kintu kirakwica mvuze induru mbona umuntu wanabarashima imana ko aho abantu bataba imana arabaye iraturinda tudakijijwe mbonye ari bwanyicire mwaho umutima urangura ati ko wibye amafaranga ababyeyi wamuhaye ho dukeye nkuramo dukeye mba ndamuhereje muhereje arayagaya ayakuramo yose arayatwara ayatwaye umutima urangura ati nayatware wize karate azayaryora ntangira kumenyera ubuzima bw'umumayi bo hariya mu mujyi wa Kigali ku muteremuko uhageze naharwariye n'umukarani ntavuga izina wenda kubwo umutekano we akorera Mateus utagira izuru beshi baramuzi diri ya zuru nigiye wariciye ndikuraho ndarihekenya nkuraho ndacira twari dupfuye iki twari dupfuye note ya nyiraneza ahetse rubaduka nyitore ku muteremuko umuhungu ashake kuyintwa
bayintwaye mbadasimbutse mukubise tsuki mukubise tsuki abaratatse yandushaga imbaraga baramfashe abaranira nkubita hasi ankubise ngumesha tu ndazamuka izurumba ndafashe ndankura amva hejuru yirukanka ndamwirukankana nihagarara nirisigaye ndikureho shima imana ahantu yadukuye hari habi mu butayu budatuwe ahari hegereye urupfu zaburi 3:6 umurongo wa 7 aravuga ngo bamurebye bavirwa n'umucyo mu maso yabo ntibazagira ipfunwe twarebye kuri Yesu ibintu birahinduka ndibuka Yesu ajya kumpagakiza nafatiwe mu rusengero gyewe ngiye kwiba njayo narinze kubyina imbyino z'injyarwa nambaraga kajipo ndabyibuka hariya ku muteremo k'abantu benshi baranze abitwa banyonyori n'abaruhazahaza twakoranye ubumayi bo bari muri Kigali mbwira abahungu nimureke twiga imitwe dushaka ukuntu tujya kwiba narinze kwiba cyane nzi kubyina injyarwa zo mu kabari kuko nari mbizi ndabagira numva rero nidufata ka radio tuzajya dushyiramo umuziki w'injyarwa umanuke muzirike n'inkukata abantu nibarangara mwebwe muhitemo bakokora nuko twajyaga dukora tujya mu rusengero rero turahitwa Juwakare umusaza amanuka amanuka kimihuru afite laptop mu ntoki umutima urambwira ati laptop tuyikokore mbwira abahungu ni mukubitemo umuziki w'injyarwa ndawuzirika manuka ninjira mu maguru y'umusaza umusaza abonye ukuntu ndimo manuka umuziki mbyina mu buryo budasanzwe nambaye akajipo ararangara arangaye zama ibobo twari twamugose tuba dutwaye laptop tuba turayirukankanye turayibye turagenda turayirya amafaranga turimo tuyarya tugeze ahitwa Meredie ruguru ya Faisal kuri bwa kantine buhaba umudamu hari ku cyumweru ndabyibuka ntazi ko Yesu ari mashakisha abagiye kugura ikarita zino za MTN akoze mwisaka ngiye kubona mboni note zitukura zirimo ari nyinshi ntangira kuzamura gahanga nka kobura ngira ngo inote nzikokore umutima urambwira ati wowe genda ubwire abagenzi bawe ko wahashye ndagenda mbwira witwa Gasamagera twabanaga ndabwira ni Gasamagera ni nahashye ntuhashye iki nturiya mudama afite inote nyinshi ntaraguhaye ni ntacyamaye abantutse kubabyeyi bombi sinasubira muri tutsi yantutse n'urw'abapagani ndabwira ariko humura namubonanye bibiri yagiye gusenga hano hirya reka tumukurikire tujye kumwiba ubwo aba barabyemeye tuba turamukurikiye ndamubwira nti wowe wicara inyuma ye ndajya imbere kuko nzi kubyina zanjyarwa nimbarangaza wowe uhita umukokora wirukanka tujyayo mu rusengero turicara bashyiramo ijambo ry'Imana ntirirava mu nzira ryari bashyiramo iyo guhimbaza Imana bajya gusengera ijambo rya nyuma nibwo bashyizemo iyo guhimbaza Imana ntangira kumanuka wa muziki w'injyarwa nambaye akajipo ndawukata umuziki ndawuzirika abarokore bari mu mwuka babatangiye kundondora babarasimbutse batangiye gutokesha ati mu izina rya Yesu batokesha nkasimbukira hirya nkongera nkakata umuziki nkawukata noneho urusengero rwose ku buryo abantu bahagurutse bari mu muntu urimo bigina bakamutokesha akanga guhagarara bahagurutse wa mudama arahaguruka yashakoshi ye yayisize imbere ku ntebe bose ko ari yicaye inyuma ye abarayirashye yashakoshi abarayirukankanye amaze kuyirukankana ntiyarazi ko ari umudiyakoni wasigaye inyuma ku muryango mu gihe agisohoka wa mudiyakoni wari wasigaye inyuma bamwita Alphonse ndamwibuka aba aramucakiye ngiye kumva numva wa mudiyakoni avuze ijwi rinenga ngo ndagicakiye ngo cyagisama ngo ndagicakiye noneho numvise ko mugenzi wanjye afashwe nanjye nkora mu bworo bw'ikirenge ndirukanka ntararenga intambwe eshanu nanjye babarancakiye batujyana mu gikari nduguyama badukubise inkoni ngiye kumva numva bose ko arimo arabo ngo nimunzanire umuhini ngo mwereke ngo mwe ni zidayimoni zirukanwa n'inkoni ngo dukubite amayibobo zite zibona isomo batujyanye mu gikari badukubita inkoni birukana dayimoni mu izina rya Yesu bakankubita umuhini bakambwira ngo ndirukana dayimoni mu izina rya Yesu nanjye nkataka ngo ararara ngo nimumbabarire za dayimoni nazikuye iwacu ruhashya ntago nzongera twahavuye dukijijwe twakira Yesu Kristo nk'umukiza uko kwinjira mu gakiza ibintu bigenda neza turashima Yesu uduhaye agakiza byari byaranze aka gasura tukageze ejo bundi urebye umubiri wanjye afite inkovu iz'amacupa bamubitiye mu kabari Yesu yaradutabaye nduguyango ngayo nguko amateka y'urugendo rwacu aho Yesu yadukuye hari hari usibye ibyo kwiba ubundi kwiba mukoresheje imbunda byo byaje bite imbunda ntago nigeze nyikoresha urumva jyewe nayibye mukuru wanjye yari yaje mu rugo iwacu ngira ngo nteke imitwe niba hari uko iwacu bampaye amafaranga mbashe kuyagira iti kingeza muri Kigali kuko nari narayibuze kuko narayibashubije nta mbunda mbitse ubungubu uri gukora umurimo hehe ndi kubarizwa ADPR hano kwitaba niyo ndimo gukorera umurimo w'Imana ndu muririmbyi ndu muvuga butumwa ibwo nkimara gukizwa Imana yise impa impano zayo ntangira gukora ivuga butumwa bigenda neza ndi gukorera kwitaba umurimo w'Imana
Ubuso ujye usubira inyuma ujye kubwira mayibobo mwakoranaga mwari muri kumwe. Njya mbanyuraho nkuriya naciye izuru kuko njya hariya Mateusi nkamunyuraho akavuga ati pasiteri urahise nkamusigira bibiri nkamugira nti namwe nimuze mukizwe Yesu ahindura amateka y'ubuzima bwanyu. Njyayo rwose. Andi mabara wakoze ni nkayahe? Andi mabara wenda hari ubwo nagiye kwiba igitoki. Ndi kumwe n'undi muhungu witaga Pascal ndamwibuka. Tujya kwiba igitoki. Noneho aho twari tugiye kwiba igitoki munsi y'urugo bari bamacukuramo umusarane ndabyibuka. Umusarane bino misarane. Hari nijoro twari twakibonye. Mbo tujyayo Pascal arambwira ati tugende tujye kwiba cya gitoki tugerayo. Hari nijoro nibwo bwa mbere nari ngiye kwiba igitoki nijoro. Tugezeyo Pascal ngo akurura ishara igitoki kirasakuza. Gishakuje umutima urambwira ati baragutsinda ahangaha mba ndirukase. Nirukase ku muhanda hari irondo riba riratwirukankanye. Ndakata mu rutoki umugabo angurukaho. Noneho tugera kuri wa musarane ntawuzi. Abanguye umuhoro agiye kuntema mba ngeze kuri wa musarane ndabimenya ko mugezeho ntera intambwe mba ndawurenze kuko nzi kwiruka cyane. Wa mugabo warunkurikiye agwa mu musarani abandi bamugezeho bumva arimo aratakiramo hasi avuga ngo nguyemo bajya kumufata bamukurayo shimi imana yandinze gutemwa iryo joro imana impagakiza ntabwuye mu byaha ubonafatiyeho nzayikorera ikashwe ibyo nasize inyuma ntibinkurikire ntago nifuza kubisubiramo ubu ngubu ni ubuhe butumwa rero watanga ubutumwa natanga nuko nabari mu byaha nibaveyo baze muri Yesu niho hari niho hari ubuzima twakoze ibyaha nta kintu byatumariye n'amahoro tuyageza ariko tugeze muri Kristo nibiyizire muri Kristo abahindura ibyaremwe bishya ahindura amateka y'ubuzima imivumo bari bafite ayibirukaneho abahe umugisha ibonekerwa mu gakiza k'Uwiteka nibaze muri Yesu.